Hello guys, bafana banjye, nongeye kubasuhuza. Nizere ko aho muri hose mumeze neza. Rero abashu turasuka kandi dusuka ibisuko byiza by'amoko None. atandukanye. Ntabwo ndabona na video n'imwe ivuga ati Wabona uko dusuka neza, tukamusuka. Ubu mwamamariza byatwika. Narimo ndi kumwe na bagenzi banjye. Ubu mwamamariza. Njye nasukaga inyabubiri, abandi barimo basuka inyabutatu. Ngira ngo murabona ko bose twari twabakoreye neza pe. Rero inyabutatu, ngira ngo murabona ko twanditse ibisuko byiza. Umuntu washaka rero ko tumusuka, turaza gushyiraho nimero yacu, mujye muduhamagara tubakorere. Nanjye uyu w'inyabubiri narimo mukuriramo bukiyaje. Ngira ngo murabona ko ibisuko ni byiza pe. Nawe ukunze ukuntu dusuka, waba ufite uri umufana wanjye, ufite chéri wawe, wamuzana nkamusuka. Yaba ari umukobwa uri kureba iyi video, mwaza tukabasuka. Guys, dusuka neza. Dore nari nashoje ndi kumufungira ibisuko. Ndimo ndabifunga, mutera story, mubwira ati: "Maja, ibisuko washakaga se atari ibi ngibi?" Namubwira ati: "Kabisa, noneho ndemeye, ndemeye kabisa pe." Nanjye nakomeje nkora akazi kanjye nshinzwe, ndamwepiriya. Hano murabona ko ibintu byari bimeze neza. Muranyihanganira, ntabwo nigeze mbereka mutangira, ariko aya niyo mavidewo nabashije kubona. Abashu, please muze muteze imbere Nyirangazari. Nkorera hano munsi y'ikigo cya Air Force kuri Bingaro, ahantu hitwa i Kanombe. Mumpamagare rero muze tubakorere. Bye, ciao ciao, ndabakunda cyane, muri ab'ingenzi kuri jyewe, mbakunda by'indani. Bye.